Do not go outside. Ubizi neza ko ukimara kugera mu buriri, winjiye mu buriri bwawe, do not go outside. Story time. Welcome back to the house of the stories. This is Bella Naomi, queen of the stories. Nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza. Mutere agatebe twitangire. Ngwino, ngwino. Iyi story irareba abantu batagira ubwoba, I mean batagira ubwoba. Niba uzi kugira ubwoba, scrollinga bikomereze, kubera ko iyi ntabwo ikureba, ariko ukeneye kuburirwa. Muri story yacu dufitemo umukobwa bita Mariana. Mariana yakoraga muri alimentation, ageze aho abura akazi, so amara nk'iminsi yibereye mu rugo. Ageze nko mu buriri umunsi wenda runaka, tuwite nk'umunsi wa gatatu akimara kubura akazi, ageze mu buriri yaryamye mu masaha y'isaa 5, abona telefone iramuhamagaye. Telefone imuhamagaye, arebye kuri telefone asanga ni inshuti imuhamagaye. Aravuga ati maybe inshuti ye ikeneye ubufasha bwihutirwa. Arayitaba. Akimara kuyitaba, inshuti ye iramubwira ati: "Mariya, nawe umeze ute? Uri hehe?" Ati: "Ndi mu rugo, ndaryamye." Ati: "Ubu twe turi mu modoka tugiye turasohotse, waje ukatujoininga?" Mariana aratekereza, aravuga, agiye kuvuga yego, aravuga ati: "Oya, reka mbabeshye yuko mfite akazi." Ababwira ngo ejo, umunsi ukurikiye uwo nguwo, ejo afite akazi, ntabwo yagenda gusohoka. Baramubwira ati: "Ubu tugiye, turasohotse, ndi kumwe n'umugabo wanjye aratwaye, ndi kumwe na naka nawe aratwaye." Ati: "Ngwino tujyane." Nako ndi kumwe na naka n'umugabo wanjye aratwaye, ngwino nta kibazo, nutujyane kuri beach, ukeneye kuruhuka, ukeneye kurelaxa. Noneho ubwo Mariana arabitekereza koko, atangira gutekereza ko akeneye kujya hehe, ukeneye nawe kujya kuri beach nyine akarelaxa, amaze igihe kinini akora. Ariko mu mutwe we hatahaza ijambo papa we yamubwiye ngo: "Ntukajye hanze ukimara kugera mu buriri, ntuzave mu buriri bwawe ngo ugende wahageze." Ahita abahakanira. Habuze gato cyane kidogo ngo ababwire ngo arasaza abajyane, ahita abahakanira. Noneho ubwo uwo mukobwa ahita apasa telefone umugabo we. Umugabo atamubwira: "Eh, Mariana, bimeze bite? Ngwino, ndatwaye, ngwino tuye guhavinga fun," ibiki n'ibiki. Noneho Mariana nawe ahita atangira kwimagina akazuba ko kuri beach, ahita atangira kwireba ari kunywa, yambaye agasutiye gusa n'agakarito, ari kwinywera akaji n'udufime mva. Arangije aravuga ati: "Ibi ubuzima nibwo nanjye nkeneye nanjye gusohoka nkagenda, n'ubundi nta kazi mfite." Agiye kubabwira yego, nanone yongera atekereza ku ijambo papa yamubwiye, atekereza kuri iyo phrase papa yamubwiye, aravuga ati: "No, no, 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 ntabwo ngomba kugenda." Arabahakanira. Abahakaniye baravuga ati: "Mariana, bitekerezeho neza, turaza kongera guhamagara ukora iki, tujyane." Mariana arabahakanira burundu. Arangije atashyiramo telefone muri do not disturb, ashyiramo telefone do not disturb. Inshuti zanjye, ayishyizemo, arangije araryama, akaryama ku mutima wari gutekereza ngo yakajyanye nabo. Ariko se iyo ni inshuti imuhamagaza isaha itagisohoka? Inshuti ye ntabwo ijya isohoka muri izo saha. Nawe byari bimutunguye, ari kwibaza impamvu inshuti ye iri gusohoka mu masaha ya nijoro, noneho ngo bagiye kuri beach kuri urwo rugendo rwa nijoro, kuki batafata urugendo rwa mu gitondo? Ubwo arangije ashyiramo do not disturb. Agishyiramo do not disturb, araryama. Mu bukeye bwaho arebye muri telefone ye, aravuga ati maybe yaraye ari kurota, nta bintu byabaye. Arebye muri telefone yiwe, asangamo missed call nyinshi cyane, nyinshi cyane, nyinshi cyane. Asanga ari ya nshuti ye yamuhamagaye. Arebye aha nakahamagara ya nshuti ye, arayihamagara inshuro nyinshi, ya nshuti yanga kwitaba telefone. Mariana aravuga ati ashobora kuba yarakaye, akeneye space, akeneye yuko muha umwanya nyine, buriya akabanza umujinya we ukamushiramo. Ubwo Mariana arabyihorera, arakomeza kwishakira akazi. Umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, ya nshuti itaramuhamagara. Umunsi wa gatatu aravuga ati ibintu biri too much, inshuti yanjye ishobora kuba ifite ikibazo, nshobora kubona narayirakaje byatanje. Ubwo arangije arayihamagara, nanone inshuti ye ntiyamwitaba. Aramwihorera, aravuga ati okay, ubundi se inshuti ndakarira ngo ni uko tutasohotse? Kandi mind you, uyu mukobwa ngo nawe ntabwo ibyo bintu yabikoraga. Nawe ngo ntabwo yasohokaga iryo joro cyane. Hanyuma umunsi wa kane, uwa gatanu, Mariana yari yabonye akazi. Akicaye ari mu kazi, telefone iramuhamagara, telefone atazi iramuhamagara, aritaba: "Allo, iyi ni Mariana?" "Yego." Ati: "Uri inshuti y'umukobwa wanjye runaka?" Ati: "Yego." Umugore atamubwira ati: "Ndi mama we." Arangije ataranamubwira ibintu byinshi, aratangira ararira, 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 ararira. Mu gihe Mariana ari kumubwira ngo sorry, what is happening, habaye iki? Wenda yari ko umukobwa yanze gutaha, mama we ariyo mpamvu amuhamagaye ngo amubaze ko batari kumwe. Akomeza aramubwira ati ariko Mariana ntabwo turi nako uwo mukobwa ntabwo turi kumwe, iki n'ibiki. Atamubwira ati yapfuye, ati umukobwa yapfuye. Arangije aramusobanurira neza, aramubwira ati iryo joro basohoka. Umunsi ukurikiye, iryo joro basohoka, umunsi ukurikiyeho yakiriye inkuru imubwira yuko yapfuye n'umugabo we yapfuye. Bose nyine baranyweye, bagera aho n'uwutwaye aranywa, barangije bakora accident, barapfa. Mariana ako kanya ahita agwa muri choc, yibaza ukuntu nawe yari agiye kubyuka mu nzu bakajyana. Arangije aragenda, ajya muri douche, ararira, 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 ararira nk'uko atigeze arira n'umunsi n'umwe. Ariko arangije aratekereza ngo: "Imana ishimwe yuko papa yambwiye yuko yambwiye iyo phrase nyine, nkaba narashyize mu mutwe wanjye, akaba ariyo yazaga buri gihe nshaka kubemerera." Aravuga ati: "Ariko inshuti ye iramubabaje, basi niyagira imbaraga zimubwira ngo ntagende nyine, akabasha kubahagarika." Akajya arira, akajya avuga ati: "Ngenda musengera buri joro." Nyine ahora amusengera, ariko arimo arababwira ngo, ababurira ngo: "Ntimukave mu buriri bwanyu, hari impamvu muba mutagiye muri izo gahunda mbere y'uko muryama." Rero we Kalisa na Karori ndababona ubwo ngubwo Joseph arabahamagaye ngo ati: "Hano mu Gisimenti byabaye." Muhise mukubitamo agapantaro, murangije murasohotse. Okay, namwe ba Diane na ba Karine, ubwo hari impamvu namwe ntibitazababaho, mubanze mubyumve. Ubwo rero umukobwa ari kuhaburira, ahora arira, asengera inshuti yiwe. Ubwo aho nyine murabyumva, ari gusengera inshuti ye kandi inshuti ye yarapfuye. Ubwo nyine asaba Imana wenda ngo imubabarire, simbizi. Ariko please do not go outside mubizi neza ko mwamaze kugera mu buriri bwanyu. Gahunda utafashe mbere yo kujya kuryama ntukayifatire mu buriri, cyangwa niba akayigufatireho ngo uguhamagare musohoke. Okay, thank you for watching. Ndabakunda cyane cyane. Mu liking kandi munasharinge. Mbafitiye inkuru nziza nziza ya danger. Niba mushaka inkuru itari ikikango murambwira, niba mushaka ko nkomeza ikikango. Anyway, iki cyumweru ni ikikango gusa. Murakoze cyane, ndabakunda. Mwah. Bye bye.